Haleluya, haleluya, Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije mu izina ryera rya Yesu Kristo wa Nazareti, aho muherereye hose, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe. Imana yacu ni ishimwe rero, ikomeje kubarinda no kubagirira neza, bene data, nshuti z'Imana, bakunzi b'Umwami wacu Yesu Kristo. Nihanganisha abantu bari mu ngorane zitandukanye, Uwiteka Imana abakomeze kandi abarinde kandi abakize izo ngorane, hanyuma muzashime Imana, Uwiteka Imana akomeze guhabwa icyubahiro. Nshuti z'Imana rero, nejejwe n'Imana impaye umwanya wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Uwiteka. Haleluya, tugiye kuganira ijambo ry'Imana kuko niryo nkingi y'ubuzima. Imana yacu ni ishimwe. Reka dusome amagambo dusanga muri Yeremiya ibice 29 n'umurongo waho wa 11. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Erega nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Niko Uwiteka avuga, Imana yacu nishimwe. Haleluya, haleluya. Data twese nahimbazwe kandi nashyirwe hejuru, kuko niwe uturema umutima. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi wa none ushobora kuba ubayeho ufite ibintu biri gutuma umutima wawe udatuza kandi umutima wawe utarema, umutima wawe ukabura amahoro. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye riti, erega nzi ibyo nibwira kubagirira si bibi ni amahoro. Yesu nashimwe. Uwo ni Uwiteka Imana Nyiringabo wabivuze, abihishuriye umukozi w'Imana Yeremiya. Imana ishimwe. Haleluya. Nshuti z'Imana rero ziri hirya no hino ku isi, ni ijambo ry'ihumure, ni ijambo riguhumuriza, ni ijambo rimpumuriza. Uyu munsi wa none birashoboka ko uri guca mu ntambara, uri guca mu nzira igoranye, mu nzira irimo amahwa, mu nzira irimo imishubi, irimo amabuye, irimo amagambo yo kugukomeretsa, irimo imigambi y'icakura zigutoteza, irimo inzira, muri iyo nzira harimo abantu bari kujya imigambi mu mitima yabo, bapanga ibyo bagomba kugukorera. Imana itugirire neza. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka azi ibyo yibwira kutugirira si bibi ahubwo ni ibyiza. Burya umwana w'umuntu yakwicara akarara apanga ibyo agomba kugukorera bitari byiza. Imana itugirire neza. Izo nizo kamere z'abana b'abantu. Harimo abarazwa ijoro cyangwa se bakirirwa ku manywa batekereza ikiza bagukorera, ariko harimo n'abandi babura amahoro barara bagupangira cyangwa se barara batekereza ibi bashobora kugukorera. Ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana yakumenye batarakumenya, Uwiteka Imana yamenye bataramenya, kandi Uwiteka azi imigambi yabo, azi n'ibyo bibwira, kandi Uwiteka azi ibyo yibwira kukugirira si bibi. Umwana w'umuntu yagupangira kukugirira ibibi, ariko Uwiteka akaba yicaye ari kugupangira kukugirira neza. Kandi Uwiteka ntabwo yavuze gusa ngo azi ibyo yibwira kutugirira kugira ngo tureme umutima, atureme umutima w'ibyo tuzabona hanyuma. Nyuma akubasha kuguturisha umutima, kandi mu nyuma akarema n'ikintu kikunezeza. Haleluya. Kikakunezeza, agakora igitangaza, cya gitangaza kikagenda kigatuma
umutima wawe ugira amahoro. Yesu nashimwe. Kandi kigatuma icyo gitangaza kigatuma abanzi bawe bamwara. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nshuti y'Imana, uyu mugoroba ijambo ry'Imana ritugezeho rirakubwiye nanjye rimbwira ngo tuze umutima. Haleluya. Uwiteka azi ibyo yibwira kukugirira. Nshuti y'Imana, ikibazo gihari ni uko usanga turi kubwira Imana ngo Mana dukorera ibi, Mana koresha runaka, Mana ca mu nzira iyi n'iyi, ariko Uwiteka niwe uzi inzira y'ibyo agomba kugukorera. Yesu nashimwe cyane. Ugasanga abantu bari kwirushya bayagije umutwe, niyo kamere y'abana b'abantu. Gutekereza ni byiza, ariko kandi burya hari ikintu wowe udashobora kwigezaho atari Uwiteka Imana ukiguhaye. Imana itugirire neza. Haleluya. Yesu adufashe kandi Yesu atugirire neza. Hari ikintu gituruka mu kuboko k'Uwiteka wenyine. Nta mwana w'umuntu ushobora kukiguha, nta mwana w'umuntu ushobora kujyaho. Imana nishaka kuguha ikintu kikunezeza ku isi. Haleluya. Ishobora guca mu muntu icyo kintu ukakibona, ishobora no gukoresha amaboko yacyo nawe ubwawe ukanezerwa. Yesu nashimwe cyane. Rero nshuti y'Imana mukundwa, reka gutanga Imana imbere. Imana itugirire neza. Hari abantu baba bari gusenga, Mana ca muri runaka, ca muri Jane, ca muri Makire, ca muri Manweri. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe. Ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana ataguhaye nta wundi muntu waguha. Yesu nashimwe. Haleluya. Tegera amaboko Uwiteka. Haleluya. Tegera amaboko Uwiteka wenyine, upfukame usenge, wikwereke Imana inzira yaho igomba kunyura, kuko Imana si impumyi. Imana si impumyi. Izi nzira y'ibyo igomba gukemura kandi ikabikemura mu nzira zayo. Haleluya. Hari ibyikorero tutarenze kuyitota, tutarenze kuyibwira, kuko ubwayo ikorera igihe ishakiye kandi igatanga uko ishatse kandi igakora mu gihe ishakiye. Haleluya. Wirenganya mwene so rero, wirenganya abavandimwe bawe, wirenganya umugore wawe, wirenganya umugabo wawe. Reka nkubwire ngo Uwiteka akorera mu gihe ashatse. Haleluya. Haleluya. Rero Imana itugirire neza, tureke gutanga Imana imbere, ahubwo dutegereze igihe cyayo. Yesu nashimwe. Haleluya. Reka kwirirwa uhimba imitwe, reka kwirirwa uteka imitwe, reka kwirirwa ujya mu bapfumu, reka kwirirwa uca mu nzira hirya no hino ushakisha ikintu utarabona. Reka nkubwire, Uwiteka ataguhaye nta wundi muntu wabasha kuguha. Rero Yesu atugirire neza. Ryari ijambo rikubwira ngo witange Imana imbere, tegereza igihe cy'Imana kirahari kandi azakugirira neza. Umwami Yesu abaha umugisha kubw'izina rya Yesu Kristo. Tutegereze Uwiteka twihanganye, kandi Uwiteka azi ibyo yibwira kukugirira si bibi ahubwo ni byiza, kandi hazavamo amashimwe akomeye. Uwiteka Imana akomeze kubanezeza kandi akomeze kubaha amahoro kubw'izina rya Yesu Kristo. Amen.